хороша планировка, а не воин. Хороша планировка, а не воин. Да, как Харин. И же уже без пара Москвеева и зиму, завтра прилипе. Никуда не будет, я бы два публики, это же надо лет два в Атии. А, в Украине, да, в Украине, 52 лет уже не есть. Бабушек, когда он увидит, я видел, где он мог нам брать на кофе. Там, как в Украине, есть люди тоже. И два мог и министерию, и не сделать, и тугировать, и разбавим в Украине, а говорим, в Украине, ну, чуга, ну, я мам особо проекты себя, а потом все гоны, то она и там, а за мокрой тингер в Америку, дядьку. Смотри, были на Украине, Сенегал, как его выглядит, а в каком не купают. Ndashobora kwima amakuru umunyamakuru uje kuyasaba bikarangiriraho umunyamakuru ntabone uko yagira ati ariko ubungubu umunyamakuru akwatse amakuru ukayamwima ashobora kugira fili kwa ombudsman ashobora no kukurega muri RGB ko uri ko uhisha amategeko utubahiriza imiyoborere myiza igihugu cyacu cyemeje kugenderamo rero kuba itegeko rihari ndibaza ko ryafashije cyane ariko nubwo Justice yavuze ko iyi tegeko rihari nta muntu ukwiriye kutarimenya iyo ni principe ariko principe ntacyo ipfana na reyali n'ubu ngubu ubajije aba bantu twese twicaye hano abenshi ni ubwa mbere bariho bayisoma urabona ntabwo twanakurikirana ku biganiro twese twariho dusoma za article z'iryo tegeko kandi tuzi ko ririho birashoboka ko abantu umuntu akaba yakwimana informasiyo kubera atazi ko hari obligasiyo y'uko akwiriye kuyita rero umunsi nk'uyu inama nk'iyi ni ingirakamaro ariko kandi ntibinarangira ahangaha akwiriye no kubaho n'ibiganiro abanyamakuru benshi bafite amaradiyo bakorera amateleviziyo bakorera kubera aribo bafitemo inyungu cyane bakwiriye no kujya gufata iya mbere kwigisha kontenti y'iri tegeko bagashyiraho ibiganiro kuri televiziyo zabo kuri radiyo zabo nubwo abantu benshi bicaye hano batabona umwanya wo kumva radiyo cyangwa se kureba televiziyo kuko abenshi bataha bananiwe ari ukugenda birambika ariko byagira akamaro ndumva cyari cyo navugaho ubundi nibaza ko biva no ku bushake bwa buri muntu hari abantu benshi batinya abanyamakuru ugasanga nyine bagerageza kubihisha badashaka kuvugana nabo ibyo bibaho nabyo birazwi can be done and I think this is what the workshop has highlighted so in coordination with the office of the government spokesperson we can definitely work in a more enhanced manner thank you kubera gusa ko ntibe ntabasobanurira kugira ngo icyo ntangaza ariko nyine birumvikana nabyo bimugurirwa access to information bisaba yemeye icyo avuga kubimureba itegeko rirazwi kuko nk'uko kamabwiriza kuri kumuzaho itegeko risohotse uretse n'umuyobozi nkange n'umuturage usanzwe ari supposed kuba rizi so itegeko rero turarizi amakuru nyiramucyoma ikigomba kumenyekana ni framework yo gutangaza ayo makuru instrument zishyirwaho kugira ngo ayo makuru atangazwe
kubayake ni republic kwa nyakwanda as civil servants ariko no kuri beti ni ndigice bibi ariko public ariko na kuciye mu ijambo hari itegeko kugaragara rahari ariko nono ariho ni iteka nono bigaragaza neza uburyo bikorwa mu gutanga amakuru ariko abanyamakuru ariko abayobozi ubwo ndavuga kuri practice nyine muri practice mbere yo kwimenyesha iteka iteko hari practice nono hari mekanizme zo gutangaza nono nono tukubahiriza ibyo iteka na permission zirimo iteko sinzi uko nshaka rero so nubwo ngo institution ya leta nkatwe for example national reputation service turi hanze ngo tu citizen ariko tu government kuko niyo yashyizeho ikigo so hari uburyo rero bwinshi ariko bw'ingenzi ari uko haba gahunda yo guhura n'abanyamakuru banyuranye ukabayimbayikinga muri press conference ishobora kuba ari mu kwezi rimwe mu gihembwe ukabwira uko bikorerwa muri institution ukabaha right yo kubaza amakuru yose bashaka bakikumbuye ibyo ushaka kumenyekanisha iyo frame ikarangira information itangajwe kuri media ariko ari kubwo gutangariza abanyarwanda nyine ibwo ko twahawe umwanya uvuga icyo bavuga dukorana na media ziba zihari zandika iziri audiovisuel n'ibindi tukaba rayiti bivuga ngo umuyobozi mukuru w'ikigo arajya kuri televiziyo TV1 na kigo rikamenyekanisha ukabyitabira noneho ugaha public kugira ngo agice abasi nabwo ukabasubiza until you make sure ko ibisubizo watanze byumvikanye regularly information zigatangwa mu buryo buri successful so izo rero ni framework washyiraho mu buryo bwo kumenyekanisha ibikorwa byose kugira ngo abantu bagire accessible information uburyo bwa gatatu rero ni uburyo bwo kwakira abantu abanyamakuru baba bakeneye information igihe cyose yagutelefona igihe cyose yashakira inkuru of course hari n'abandi nyine usanga babibwira uko bayibaza uko bitari ariko nanone ibi byose ni flexibility dukwiye kuganira ariko hari uburyo butatu press conference aho abanyamakuru bahamagara bose bakaza bagasaba amakuru kuri public tukajya kuri media tugatanga ibyo dukora then noneho n'ushyiraho uburyo wabona abanyamakuru mu gihe uriregiriye nta kubaheza na rimwe kandi nta information hari wenda umuntu uburyo ushaka gutanga inkuru wenda ugasa nk'aho wizimije inkuru umuntu akeneye ntayibone ariko ingira ngo by principle twebwe turavuga ngo turashyiraho uburyo umunyamakuru yabaza inkuru yose akeneye agahita ayibona so muri ubwo buryo rero hari accountability transparency n'ibindi byose so so far we are on track urakoze cyane wenda media kuri side yayo yavuga ngo okay ntabwo turi ntabwo satisfied so iyo debate nayo rero nayo yahuriye urakoze cyane muri make wowe uravuga ya amajwi the voices y'abanyantege nkeya muri twe tubafasha kugira ngo tuvuge ntituzajya tuza ngo uyu munsi kugira ngo twizize gusa ariko turebe intambwe twateye niba hari aho twatezwe ariko dushakishe uburyo noneho twarushaho gutambuka neza urakoze cyane hari icyo ndi kuvuga ku buryo abayobozi nabo babona ayo makuru turimo kuvugaho ariko uraza no kuvuga ko tuzi ko abakorerwa bw'umuvunyi ari rwo rwego rwo kugira ngo tugenzure yuko abayobozi bitwara umuyobozi utatanze amakuru ko numva ari nawe bavuga ko bayima nawe na mpamvu zimwe cyangwa izindi ibyo urwego rw'umuvunyi rufata gute kugeza uno munsi murakoze ubwo ndahera kuri ibyo bintu baje nyuma wenda ngende ku bindi abantu bavuze ubona babayobozi nk'ikibazo cyangwa se ari igitekerezo ntangiye cyo mvugaho ariko kugeza uyu munsi nubwo tumaze kugenda twakira ibibazo by'abantu batabonye amakuru aho bayasabaga nta muyobozi twari twasabira ibihano kubera ko atatanze amakuru kubera iki kimwe cyagaragariye hano nk'uko
nubwo ihame rivuga yuko kutamenya itegeko atari excuse itegeko ryasohotse umuntu wese akwiye kuba arizi ariko ibibazo byose twakiriye uretse bimwe wenda naza kubabwiraho twabonye ko umuntu wimwe amakuru yayimwe kubera ko ari amakuru y'ibanga ibindi kutabona amakuru ntabwo byatewe no gutsimbarara cyane k'umuyobozi ngo arayimanye hari icyo ngicyo cyagiye kivugwa kuba abantu bataragira imikoranire n'abanyamakuru imeze neza umunyamakuru niba akubajije bajeti ariko wenda njye najya kumvikanisha umuntu utayatanze yabibazwa yabibazwa ati ubundi mu itegeko rigena imyitwarire y'abayobozi harimo ikivuga yuko umuyobozi agomba kwitegura kubazwa ibyo akora kandi ibyo abanyamakuru baba babaza buri gihe biba biri mu nshingano z'umuyobozi umuyobozi rero udashyize mu bikorwa utatanze amakuru cyangwa se utawanga gusobanura ibiri mu nshingano ze yahanishe itegeko rigena imyitwarire y'abayobozi nubwo tutabona igihano cyangwa se ikosa muri iri tegeko ryerekeye kubona amakuru ibijyanye na sansibirizasiyo rero buri mwaka mu rwego rw'umuvunyi tuba dufite gahunda y'ibikorwa bijyanye no kumenyekanisha iri tegeko kimwe ni iki cy'inama turimo iyi nama duteganya yuko muri iki gihe cy'imyaka imwe dufite imikoranire n'umuryango umwe w'ibihugu by'i Burayi baduteye inkunga yo kuzajya dukoresha inama nk'iyi inama nk'iyi mwayibonye ivamo sansibirizasiyo ariko ikanavamo gukemura ibibazo bimwe na bimwe kubera ko abayobozi baba bahuye n'abanyamakuru noneho batabasaba amakuru ahubwo bagira ngo bakemure cya kibuga bajyaga bahuriramo icyo ni kimwe ikindi ni uko hari ibiganiro cyangwa se amahugurwa dutegura buri gihembwe tuba dufite abantu ijana tuba dufite abantu ijana mu gihembwe tuzajya tuganira nabo kuri iri tegeko bamwe wenda muri aha abanyamakuru twarabonanye mu bihe bishize iki gihembwe turimo kurangiza twakoranye n'abantu bashinzwe gutanga amakuru mu nzego za leta n'iz'abikorera bari hano batumiwe muri ibyo biganiro twarabikoze abantu mirongo itanu mirongo itanu itsinda ry'abantu mirongo itanu dufite ibiganiro duteganya kuzajya dukora kuri radiyo ku buryo iyo tugiye kuri radiyo nk'uko mubizi niho abaturage tubageraho cyane tugasobanura ibikubiye muri iri tegeko ariko noneho tukanakira ibibazo bibazwa n'abakurikiye izo radiyo hari gahunda nyinshi tuzajya tugera duhuriramo n'abantu batandukanye ku buryo iri tegeko rimenyekana bakoresheje amahugurwa rwabo gukomeza sansibirizasiyo kuri iri tegeko rimenyekana ku mpande zombi ariko noneho reka baze kugisha muri intara yose abayobozi bagiye bagaragaza ko hari kubera kudasobanukirwa cyangwa se gushaka preferanse no gushaka ko amakuru niba nayo abantu b'isi wowe baciye amazi hagati aho muri kugira ngo dufashe abanyamakuru muri kure twakwigenzura hari uburyo twafasha abanyamakuru nabo gusobanukirwa itegeko gusa ariko noneho no kugira ngo bakurikize ubunyamwuga mu kujya gushaka amakuru urakoze ariko ntabwo usaba wenda niba n'umugore hano kongera kwitwaza kandi ugatora ko wakubiyemo ibyo munsi by'amakuru asabwa uri kuvuga inshingano uburenganzira bwe bizafasha abandi kumenya ukuntu bitaratiye n'abanyamakuru kuko hari igihe barenganye n'urugero gukoresha uburyo bufite andiyamiki ushaka amakuru iyo utazi yuko ibyo bari bamaze kubisoma arayibusi yafashe iki inzego kugira ngo ibintu biba byabaye ahubwo inshingano yacu ni ukuzana disipuline mu itangazamakuru dore haramutse hagaragaye yuko hari ibitagenda neza batugana kugira ngo ibyo tubikemure
Gusa ikintu ashatse kugusaba ubabajije kijyanye no guhamagara buri wese buriya inshingano imbere y'umunyamakuru ni ugutangaza amakuru y'impamo mu nyungu zo kugira ngo umunyarwanda abone amakuru y'ubunyakuri ni ukuvuga ngo niba yumva yuko minisita PS ari we ufite ayo makuru mbere ko na gusa tugiye ko abapiyare benshi batari bose byakabayeho rwose kumva yuko amuhamagaye mu nyungu z'umuturage umunyamakuru watangariza aya makuru akaba flexible ngira ngo nadedasiye gusubiyemo ibyo ngibyo reka tubyubashye kuko iyo mu nyungu z'imiyoborere yacu biratangaje kujya kuri izi zamusweri zo muri muzazi yitwa algorithm muri recent za social media cyangwa se data iri kuri interineti ugasanga ibintu dufite ahanini byinshi bya kera birimo bituma n'amakuru ku gihugu amenyekana biri mu tubati igihe hanze bikajya kuri aya ma links ari online byarafasha no kugira ngo amakuru ku rwanda amenyekane mu bwinshi tubifitemo inyungu zikubitwa kapita so kubikora tubyibwirije dufitiye inyungu imiyoborere yacu n'igihugu cyacu kurusha uko twabibika tutabitangaza urakoze gushishikariza ko inzego za leta zitanga cyangwa se neza abikorera zitangaza amakuru nta wenze kuyasaba kugira ngo kujyana ashoboka akajya kuri ikindi nashobora kuvuga ni ugushimira polisi n'urwo rwanoza ngo awenze awenze sikora zikoze cyane cyane mu nzego z'ibanze bose barabizi ogisi irabizi barafatanyije ombudsman rgb navuga yuko iri tegeko hakozwe ibishoboka byose kugira ngo bimenyekane ariko bimenyekane yuko hari n'usanga negligence sinzi niba iri intende cyangwa se niba hari izindi mpamvu ariko imbaraga nyatwashyizemo ku itegeko rya polisi murakoze kagire bigeze kuvuga ko harimo ibitagenda ko harimo nk'ibyo bakwifuza ko byahinduka cyangwa se byakongerwamo kugira ngo ibitekerezo birusheho gushyirwa ku bikorwa kandi n'amakuru abashe kugera kuri benshi abanyamakuru ni ikintu cy'ingenzi mwatanga ko gikwiye kuba cyabivugamo nibwira ko ibintu bijyanye n'itangazamakuru buriya bigenda bihinduka uko imyaka igenda ihita yivurumbika ni ukuvuga ngo igihe twakoze itegeko bibiri na cumi na gatatu hari impinduka zagiye ziza mu itangazamakuru mu by'ukuri ku bijyanye n'uburyo itangazamakuru rikora cyane cyane nk'ubu tugomba gushyiramo wenda ibintu bijyanye n'uburyo amakuru agomba gutangaza kuri social media ngira ngo ibyo ntabwo bigaragara mu itegeko kugeza uyu munsi itegeko haba muri awareness haba n'itegeko ubwaryo mu guhoza ubutumwa kubera izo mpinduka iyo wenda no mu nzego usanga abayobozi barahindutse n'abanyamakuru ubwabo barahinduka usanga nk'ubu ngubu baba bari muri bibiri na cumi na gatatu ubu hari abashya nabo batazi n'iri tegeko wenda bakiri bato bakiri mu mashuri tugomba gukora ubukangurambaga n'icyo kigomba guhoraho ariko icyo wenda nagira ngo mvuge kugeza uyu munsi kugira ngo hari impinduka y'ikigaragara cyane cyane bitewe na social media iyo ubuze umuyobozi kuri telefone ugafungura kuri message uragenda kuri social media ukamutwitinga uburyo bwiyubashye ukavuga ati iminsi atatu dukeneye ibi n'ibi n'ibi agasubiza iyo ni opportunity yabonetse bitewe n'uko tekinoloji yagiye ihinduka ariko noneho icyo nagira ngo wenda tumenye ni uko iyo ibyo bintu bidakubiye mu itegeko abayobozi ntabwo bashobora kumva kuko ubungubu icyo gihe dushyiraho iryo tegeko ntabwo bashobora kukotinga twiti iyo washyiraga mu nk'umuyobozi akavuga ati uriya ibintu mushaka twiti nta kiguzi ariko umuyobozi ashobora guhamagarwa n'abanyamakuru icumi akabona bose atari busubize icyarimwe agahita ajya kuri social media agashyiraho komentari ba minisitiri mirongo itatu bayikoresha cyane cyane minisitiri ntibongereye kugira ngo n'abandi bagiye bakora nawe akazi kacu natwe kakoroha ikindi wenda navuga nk'uko ba piyara mu by'ukuri itegeko rivuguruye kugira ngo twabongera ubushobozi bwo kuba batanga amakuru iyo wenda n'abanyamakuru bari hano kugira ngo batari uko gusuzugura cyangwa kubaca amazi ba piyara kugeza uyu munsi ntacyo badufasha mu buryo bwo kubona amakuru ahubwo barabikumira rimwe na rimwe ugasanga piyara arapapurutse cyangwa aritambitse ibyo hafi no kubona amakuru so mu itegeko rivuguruye kugira ngo twabongere ubushobozi akaba yavugiye ikigo hari ibigo bimwe na bimwe na sitiyo kigali
kuri niya kuvuga ko babyara babo kuhamba ko atakubwira ati komanze kuvugana n'umuyobozi wanjye ikintu kikoze ndi kuri ejo dutegereza desh cyangwa minisita ngo aduhe amakuru hari icyo byakongera mu nzego z'abasizimu kuko iyo confidence muba ubushobozi bajye batanga amakuru bavugire ikigo bahagarije ikigo ntacyo bikanga urakoze mu by'ukuri ukugarutse ku bijyanye no gukoresha arashaka kongeraho hanyuma turashaka kongeraho hanyuma wenda kuri karenti ejo murabizi ko hari amakuru yabaye izi mpunzi zavuye muri Libya mu by'ukuri urebye uburyo twebwe twakomerekeye kandi twe twabakiriye ntabwo gusa twabikoze neza twabushijwe n'abantu muri Libya igihugu gihora mu ntambara n'umukozi utanga amakuru neza byaratoroje twahamagaye minisiteri ishinzwe baratubwira bati turazikora amakuru ntabwo abanyamakuru bemewe ku kibuga kubera impamvu zo kuba purayivesi yabo ariko tugiye kubona tubona igitangazamakuru kimwe bemerewe kujyayo si mu by'ukuri ntabwo sinibwira ko ariko uburyo twakagombye gukora ibyo duhindura ku ruhande rwacu icyo ngicyo ngirango ni iki cyane ni kijyanye no kuvuga ngo guha agaciro itangazamakuru kuko ayo makuru nubwo yaba afite abanyamakuru afite abaturage makuru magana atandatu bari buze kumvira ibyo byose ni nyinshi akanyuma hari ikintu emu yavuzeho cya kamere yacu n'abanyarwanda kudatanga amakuru neza cyangwa se kwihishira ngira ngo icyo kintu rero nuko washyiraho amategeko igihumbi ushobora kutagira icyo gihe kuko niba mwakurikira amakuru nimugoroba ibintu perezida yavuze bijyanye na raporo y'igitangazwa y'uburyo abantu bishimiye ku isi rwanda happiness report niba yaba abantu baje gukora ubushakashatsi abanyarwanda ntabwo baba amakuru nyayo kuko barayagisha ntabwo abashaka kuyavuga yose cyangwa ngo bayashyire hanze bikarangira bariya abantu bakoze raporo igaragaza ko u rwanda ruri mu bihugu bitishimye sinibwira mu byo bihindura byose na kamere yacu biragoye ariko nabwo The information and giving the code, when it is recorded very well, then its management is also going to be very well. So I would recommend that a format is created for all government institutions and people who are involved in producing this information, that they follow a given format that has been agreed on as the general format. So that access to that information is possible. Otherwise, leaving it to everyone, you record the information and give it out the way you want, it becomes very difficult because that information gets so much scattered. Okay, thank you very much. Actually, I think it falls under, again, thank you. It falls again under the discussions and contribution made by different participants will guide the implementation of the access to information law on each side of the enforcement institutions. More importantly, access to information law is necessary to improve the rights of people as they request for information relating to health, education, and the other public or some private services. Access to information law shall strengthen accountability, good governance, as well as a democratic institution. The seven recommendations from this dialogue will, I'm confident, be a vital input for the access to information law implementation. As by the law governing the office of the Ombudsman of Rwanda, we keep on following up the enforcement of the law relating to access to information. With these words, let me once again express my sincere thanks to all of you for coming and for contributing to the discussions. I also take this opportunity to express once again my gratitude to the partners, mainly Rwanda Governance Board, media institutions, European Union, UNDP, UNESCO, and Swedish International Development Agency, as well as government institutions, for making today's event possible and a reality.
And with these words, I officially close the high-level policy dialogue on access to information. Thank you very much for your kind attention.